Ni iki kigutera kundarura ngo undebe hasi udasize hejuru, ngira isadu undi satura indunduro, niyako bwana imbere y'ubwira, niyanjye ubwanjye nta rutangiro, unsaba udasiba kwisumbukuza ngo ntuhe ubwanwa bwa sogokuruza? Koko na n'ubu nturisobanukirwa ngo nibura uhagarike kumpemukira ubuhemu bwa sogokuruza? Nakuze nubaha sogokuruza, ngira ntubwo ndi umwuzukuruza azajya nzimanira ibizima, ntuza ahazira umuzira, nganiriza ibyahashiza ntumutuzi ku mugezi, maze najya atora agatege ntembereza ambwira ibizima. Naho ibyo byose natekerezaga byari ubwenda nk'umwuzukuruza muzehe yashakaga kunyuzukuruza. Umuco kuri we ni nka kirazira, yakwemera akagusanga no mu kiliziya, wamubwira ko ugiye no muri penetensiya akagutegerezanya na ukaristiya. Iyo muganira agira aho agusha, boroka ahindura nimero, erega yihinduye kabero, mba mbona akunda b'ibibero bene imigongo isashe neza n'iyo mikondo itebeye mu nda. Yita amanyanye n'inyegamo, anyikubaho ubudakura imitoma ari nk'iy'abatubuza, areba icyoroshye nk'usabiriza amagambo ari nk'umugombozi. Mukecuru yaramuciye ngo aracuye, ngo ibicece nk'ibyo biragacika, bene imigongo igororotse n'inda zingana urudodo, abaha byose n'amadolari ubuhemu bwa sogokuruza. N'ubu uracyatsimbaraye sogoku, ndorora undeba nk'umwuzukuruza, ariko ntutinya kunyihumuriza ububizi ubumpa nk'uwo bandoze, unyereka ubwuzu unyaka ubuzima, ngo uzampa kandi umponge ibizima, ngo ntirozanze twahuza ntakwihunza uzantuza. Mbe mugabo wo hambere, niki kigutera kundarura undebe hasi udasize hejuru, nyiri isadu undi satura indunduro, niyakubwana imbere y'ubwira, niyanjye ubwanjye nta rutangira, unsaba udasiba kwisumbukuza ngo ntobe ubwanwa bwa sogokuruza, kuko na n'ubu nturisobanukirwa ngo nibura uhagaritse kumpemukira ubuhemu bwa sogokuruza. Inkura mu mujyo ndacyari mu buryo, uwinesha umurongo ngo mbice iburaburyo, uwimfatirana ngo nuko nuje ubwana, nukirengagize ko nawe ubwubwe n'ubwira. Oya sogokuruza, oya uwimfatirana, oya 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 oya. Ndabara imyaka ubara ifaranga, urandeba ikimero utikomera, wandeba ingendo ugakanura, wanyumva ubwenge ukadagadwa, urabona ndenze ugatuka shoferi utungeza afitense, mfata uyu mwana tumuhe lift nkaho unyigusabye, tegereza utuye munsi y'ukwaheba, ubu mpigo wishye umuhigo umbeshabesha urukundo, muzehe mvanaho ijisho w'indataho uwo mufungo ujye uwuranguramo amatungo. Ndamuyabijyana ku rupfu utera indwara, wagira ngo uvukana n'umuba wuzuye hepfo uburana ruguru, ngo mpeke igisaza kingana n'imvubu gifite ibyanwa bingana ibihuru. Ubuhemu bwa sogokuruza, ntugiye kunyicira ibitugu mbesha udukanzu twiza tw'ubururu mu bufaranga bungiza ku rupfu. Ubona umutoya ugatera agatambwe utizamura gatoya, ndebe uko uteye nguhe bitanu inoti itavunje, urinda uti bitabapfu bitajyanye, waretse mama akarera neza ugatanga umusanzu tukubaka u Rwanda. Bamwe mba numva ngo ibyo bisaza by'ifaranga bigira ibanga, ntibibatanga binabatunga binabategera bikabatera guta ubuturage. Wowe gicucu uricuruza ugata agaciro ku bufaranga bw'ubucericeri, ugacurangwa nk'amakasete woshya umudundo w'amakadende. Hari n'ibikecuru by'ibicucu nako by'ibihemu bitera abasore ubusonga, rere ngo kora ibyo ushinzwe ngo agashimwe, nunanduhura ndaguha kandi tugire gahunda ihoro yacu twiha akabyeri, mfite ifaranga nimbona ubasha tunyure shopu, nunabishaka nzaguha icyumba uti by'ubukode. Ubuhemu bwa nyogokuruza, urinda undata y'ibyo bibyeri ngo nkore ibyaha bingana ibyago, usibye kubyirengagiza abo wabyaye ntubaha ibyayo, ubarinda ibyuma ubahata ibyiza. Bumpiga bukware ngo mena ibanga, ngo ibyo umbwiye byose ndisararanga, nureba nabi nzanagutanga, abo batoya wamaze uvanga b'uburanga n'ab'ubwana, wirengagije ko ubwawe ukubwe n'ubwira. Erega njye nawe ntitwavanga, ubuhemu bwawe sinabukunda, sogokuru wanjye buriya sinkwanga, nuko icyo nkubwira utacyumva, ubuhemu nk'ubwo bujyana mu mva. Nimbura ubuto ntukabure ubukuru, ureke nkure muzehe w'imvi z'uruyenzi, wimpindura icyomanzi kandi ndi uw'ingenzi, maze dufatanye twiyubakire u Rwanda. Inkura mu mujyo ndacyari mu buryo, uwinesha umurongo ngo mbice iburaburyo, uwimfatirana ngo nuko nuje ubwana, nukirengagize ko nawe ukubwe n'ubwira. Oya sogokuruza, oya uwimfatirana, oya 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 oya.